ubu twinjiye mu mwanya w'umutumirwa w'umunsi. Njye ndi Epandungutse. Uyu munsi umutumirwa wacu ni nyicyubahiro Musenyeri Smaragde Mbonyintege, akaba ari umushumba wa diyosezi ya Kabgayi kuva mu mwaka wa 2006. Akaba yaranabaye umuyobozi w'inama y'abepiskopi mu Rwanda kugeza muri 2015. Mbonyintege yavutse tariki ya 2 Ugushyingo mu 1947, aho yavukiwe ni mu murenge wa Kayumbu mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Akaba yarahawe ubupadiri mu mwaka wa 1975. Musenyeri, tubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Urakoze, ndagushimiye. Naningerageje kuvuga wenda bimwe ku buzima bwawe, ariko muri iki gihe abantu bakubona nka Musenyeri, ndagira ngo mu gutangira ubanze umbwire muri make ku buzima bwanyu mukiri bato mubyiruka. Mwakuze mute? Ese bwari ubuzima bworoshye cyangwa bwari ubuzima bugoye? Mbere yo kuba umusenyeri, niyumva nk'umuntu ndetse nkumva n'imbaraga niyumva mari za kimuntu. Niyo mpamvu kugira ngo nkubwire wenda ibyo ngibyo urimo kumbaza, burya umuntu agira umurongo agenderaho mu buzima bwe, ariko hari izaburi njya nkunda kuvuga, icyo nyikundira ni ukwisubira mu buzima bwanjye bwose nkabubona. Ni izaburi 139, aho bivuga ati, nyagasani ni wowe wandemye kandi ni wowe undeba uranze hose. Iyo ndebye rero ubwo buzima bwanjye uvuga, ntaho mbona butaniye n'ubw'abandi, mu mibereho no mu mibanire, mu byishimo ndetse no mu ngorane zitabura, cyane cyane za twagiye ducamo twese nk'abanyarwanda, iyo agahebuzi kaba jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Buriya ni ipfundo rikomeye umuntu yigiramo kubaho. Ariko ubundi hirya y'ibyo byose, njyewe natangiye kwiga muri ecole primaire, ntangira mbikunze, narabikundaga kwiga, kumenya gusoma. Iyo umuntu atangira yumva yabonaga abantu basoma, ntabwo hariho abantu benshi basomaga muri icyo gihe, ariko iyo wabonaga umuntu ufasha agatabo ugatangira kwibwira inyuguti zawe, ukabona urazivugira urazisomera, ukabona wanditse izina ryawe, ukabona uravuga ibyo twitaga imibare gukuba kuva kuri rimwe kugeza ku icumi, impara. Icyo kintu byari ibintu narabikundaga. Rero ndangije ecole primaire, rero iyo twarangizaga ecole primaire hari ikizamini cya leta twakoraga, ariko mbere yo kugikora wandikaga naho wifuza kuzajya kwiga icyo wifuza. Icyo gihe rero batwo nujuje ifishi, nari mfite mu mutwe wanjye ibintu bitatu. Icya mbere, nifuza kuba padiri, bitakunda nkaba umuganga, bitakunda nkaba umwarimu. Ibyo ni byo nari nasabye uko ari bitatu. Ariko ubwo nibagiwe no kukubwira wenda n'umuryango mvukamo kuko bari abantu b'abakirisitu bya Kinyarwanda, bakirisitu bakuriye mu mico ya Kinyarwanda, ariko n'imico ya gikirisitu yinjiyemo bayijyamo ku buryo bwuzuye, ku buryo nasanze cyane cyane nari nkikijwe n'abashiki banjye babiri bakundaga Imana koko pe, basengaga bemera, nabo bampaye izina rya Smaragde aho bari ku isi, naje kuhabona nyuma kandi riza no kungwa neza uko nasanze rivuga ukwizera, burya nicyo Smaragde bivuga. Bari kuye mu gitabo cy'abakirisitu, ariko igisobanuro cyaryo riri muri Apokalipsi mu mutwe wa 19. Ibuye ry'isi Smaragde riri mu mabuye atatu azubaka intebe Imana izaba yicayeho ica imanza. Ni ukuvuga ibuye rya zahabu ni ukwemera, ni urukundo. Ibuye rya yasinta ni ukwemera, n'ibuye ry'isi Smaragde ni ukwizera. Iryo zina ryaje kungwa neza ngo se ugukunda kwita neza. Naryo rero mbifatira imyemerere yanjye ni no gukura nakuze mbizirikanaho, sinabikubeshya. Ubwo rero dukoze ikizamini cya primaire ndagitsinda, ariko ntibanyohereza mu seminari, ntibanyohereza mu buganga, banyohereza mu kwigisha. Njyewe numva mbikunze, ariko ngezeyo iki gihe haza posibilite nyinshi ko washobora kwiga ecole normale wayirangiza ugakomeza seminari ntoya uhereye muri sikere ya kabiri. Nibyo nakoze. Kigero ndangije mu ishuri ryo kwigisha, ntabwo nahise njya kwigisha, ntabwo nahise njya mu seminari. Nyirangije rero nkomeza muri Grand Seminaire. Icyo gice narebaga cya mbere gikuru ni ukuba padiri. Ariko ubwo wari warabikundishijwe n'iki kuba padiri?
birakomeye kubigusobanurira. Yewe ikinumvaga nkunda mu padiri n'ubwitangiye bwe. Nabonaga uretse ko ndi n'umwana nakunze no muvuma y'abasavere. Abasavere nayo bakundaga ni muvuma nabayemo kimwe na rejo ya Maria harantu mbona zabyahuraga uko nabonaga bivuga ikintu cyo kwitangira abandi. Nabonaga rero kuba padiri ari ibintu bizamfasha kubaho atari ku giti cyanjye bwite ahubwo nkabaho mbereyeho abandi. Ubwo rero nza kujya muri Grand Seminary nyiga nyikunze numva mfite inyota yo kuba padiri kuko mbawe bya bindi natekerezaga kera ubuganga ubwarimu iki byose birasa nk'ibyisubira inyuma ngaruka gusa kuba padiri. Ntabwo byoroshye burya kuba padiri uko umuntu agomba kubaho. Ni ibintu bigomba bifata igihe, ni ibintu umuntu yiga, ni ingabire umuntu ahabwa, ntabwo ari ibintu umuntu yiha. Ariko noneho burya hakabaho n'ingabire yihariye yo guhora umuntu yiyubaka. Gahora wubaka ubupadiri bwawe buri gihe. Ibyo rero biri mu byamfashije. Aho rero byaje kurushaho kumfasha nuko muri bwa bupadiri nabonye naje kwibona kuko abayobozi banjye noneho ndi umupadiri w'umwarimu. Rero mba mbonye bibiri kuri bitatu nashakaga. Mbambaye umupadiri, mbambaye n'umwarimu. Natangiriye gukora umurimo wo kwigisha mu mwaka wa kabiri w'ubusaseredoti, nigisha imyaka ibiri mu iseminari ntoya, ndangije njya gukomeza njya kwiga. Ariko no kwiga nabyo byaranshimije ko umwepiskopi wanjye yanyemeye guhitamo icyo niga. Ntabwo rero wakimpaye, ninjye wagihisemo. Nahisemo rero kwiga iyobokamana, ariko cyane cyane rijyanye no kubungabunga imitima y'abantu mu myemerere yabo. Niryo nize rero. Ku buryo ndi rero nabanjyana mu iseminari nkuru, ibyo bintu mbikoramo imyaka 23 ndi mu Nyakibanda. Ubwo hari mpakundira umurimo wo kwigisha, mpakundira uburezi, numva n'ingorane zabwo, burya ingorane z'uburezi ziba kuwurera zikaba no kuwurerwa. Aho bibera byiza iyo imbaraga zabo ziganiye mu cyerekezo kimwe, zurerwa n'izurera zikagana mu cyerekezo kimwe, zibyara ikintu cyiza kandi kizima. Iyo kimwe muri icyo kibuze, uburere bushobora gusitara. Ikirero nicyo nakuyemo ku buryo bwanjye bwite kubwumva no kubukoramo, niwo murimo numva niyepanushijemo kurusha iyindi yose kandi nkomeza kubukunda. Aho mbere y'umwepiskopi rero muri 2006, ibyo byarantunguye kuko nta w'umwepiskopi kuko abishaka cyangwa se uko yabisabye urabihabwa, biragutungura. Nta nubwo nari nzi ko mbishoboye, singiye kukubeshya. Ariko ukiyumvaga ko utabishoboye, nuko nzi ko ari umurimo uriremereye kandi kuko niko nabibonye. Ariko nkiringira Imana intoye, nkiringira n'abantu babimbonyemo. Nkavuga nuko babyiringiye kuriya, Imana ikaba ibigaragaje n'abantu bakaba babyiringiye, reka mbikore kandi ntacyo ntazakora kugira ngo bibe byiza. Iki gihe ukabyitangira, wasanga harimo n'ingorane ukazakira. Niko nabigenjere. N'ubu ngubu ndacyabyiga ntisimpagara. Nkora mbaza Imana ngo nyagasani nkora iki. Natangiye nkubwira Zaburi ya 39, ariko ubwo nkubwiye niya 23 y'umushumba mwiza. Uwo mushumba mwiza ni Kristo. Niwe uhora usa nkaho sinzi nakubwira burya kuba umwepiskopi hari igihe umuntu agomba kwemera iruhande rwa Kristo, ukaba nka wa mwana ufasha umubyeyi mu kiganza akagenda agikomeza ngo adasitara cyangwa atamusiga. Nanjye niko numva n'umwepiskopi ufata uwo mushumba mwiza ari we Kristo, ukagenda umusingira kugira ngo udasigara ugasitara. Nicyo rero mbona. Ariko ibisitaza bibamo ni ibihe? Ku buryo wenda uhora wishingikirije Yesu Kristo ukamubwira uti mfata nkasigara nkasitara? Ibisitaza harimo ni byinshi, kuko icya mbere ni umurimo uberaho kubana n'Imana dahoro kugira ngo ubashe kwivuga ukwiri no kubana n'abantu. Burya rero kubana n'abantu, nubwo Imana yacu ari imwe tuyiga kimwe
ariko ntituyumva kimwe. Nabyo buryo bisobanura n'amadini menshi. Ni Imana imwe twumva ku buryo butandukanye. No mu itorero rimwe rero cyangwa mu idini imwe naho hamwe abantu babyumva ukundi. Iteka rero uhora ushaka uko waganisha abantu batandukanye ku kintu kimwe bagomba kubaka, bagomba kurema, ariyo Kiliziya yakabwaye n'urugero nguhaye. Ibyo rero burya bibaza imbaraga nyinshi, utabona mu imbaraga abari umupfayongo barangaye, ariko ni ngombwa. Nicyo kivunana rero muri uwo murimo wacu. Ariko ugana ukanakizwa n'uko ufite abandi mu gukorana, ntawe ukora wenyine. Nabo ugomba kumenya kwizera, nabo ugomba gufata igihe cyo kumva imyumvire, kuko hari ugusanga agufasha kubyumva neza kurusha uko wakabyumvise uri wenyine. Burya nabyo rero iyo umuntu akora umurimo nk'uyu nguyu, hari ubwo wibwira ko byoroshye gukoresha ibyo wumva, kuko nibyo byoroha gutanga amategeko. Ariko ntabwo ari byo. Kumva mbere yo gutanga amategeko nibyo nyabyo. Kandi birakomera. Ni umurimo rero w'uburyo uremereye ugorana. Kubanza kumva, wamara kumva ukabona gutanga amabwiriza. Naho utanze amabwiriza ngo abantu nibumve, hari igisho nk'umuntu ushobora kwibeshya. Ibyo rero urumva ko bisaba kwigengesera cyane. Ngarutse inyuma muri urwo rugendo rumaze kutunyura mu rw'ubuzima bwawe, uko wagiye wiga n'amashuri wagiye wiga, kwiga byari byoroshye, cyane cyane ko hari abantu benshi tuganira bakuze mu gihe cyanyu muri za 50, 60 bakubwira ko ubuzima bwari bugoye, noneho byagera ku bijyanye no kwiga bikaba ikibazo gikomeye cyane. Wowe byarakoroheye kwiga? Burya kwiga ntabwo ari ukujya mu ishuri. Kwiga wenda nashyira mu ijambo ry'Igifaransa, c'est un contexte large. Donc umuntu yigira ahantu hagari. Hari sisitemu wigiragamo, twigiye muri sisitemu mbi y'ivangura, ariko muri iryo vangura ntabwo haburagamo abatambukaga bakiga. Uko nubwo ryariringaniza, ariko inifu wageragamo ugakora umurimo wawe washoboraga kuwukora ukawurangiza. Ibyo ni wenda nizo ngorane wavuga. Izindi wenda burya kwiga hagomba icyo nakwita apui, ni ukuvuga abantu bagushyigikira mu kwiga. Ku gihe cyacu ntabwo ababyeyi wabonaga banabyumvaga. Wajyaga kwiga bakakubona ugenda, bakazakubona ugaruka. Ntabwo byabaga ari ibintu bumva bavuga ko bagomba gushyiramo imbaraga. Wenda babona kuri iki gihe, ahubwo ubona ababyeyi aribo bahangayikishijwe no kwiga kwawe. Twebwe uzi ko ababyeyi icyo kitari kuba kitabahangayikishaga, ugasanga ari context zitandukanye. Ariko ibihe bigenda bihinduka, wenda nabyo turaza kubona umwanya wo kubigarukaho. Buri gihe cyose rero burya kiba gifite avantage zacyo, kikagira na inconvenient. Kwiga icyo gihe hari ukuntu byari bifite, icyambere abantu bigaga bikeya kandi bakabyitaho. Kuri iki gihe njyewe mbona biga byinshi, noneho bakwiga byinshi bakabura uko babitwara. Uko ngira ngo wabonye ko kwiga iyo umuntu atangira kuri baza, atangira asa nk'uwiga byose, bikagenda biba bike kugeza igihe agenda yagera hejuru, ageze mu rwego rwa gatatu rwa universite, nibwo asigara ari ku kintu kimwe. Ariko yakoze ya baza, niko sisitemu yo kwiga y'ubungubu imeze. Kuri icyo gihe rero hari ibyo rwose n'ibyo batitagaho cyane, bataha agaciro, ariko kazamuka muri kimwe. Gusa l'enseignement classique iyo wigaga kimwe, iyo uguha nk'urugero, niba wize imibare mu rwego rwa universite, imibare bayigaga ku buryo harimo filozofi. Niba wize filozofiya, bayigaga ku buryo harimo imibare, ukayumvamo. Ariko byabaye separe cyane cyane, ku buryo wize kimwe ahandi usanga ari nko mu rundi rugutamenya icyarayemo n'icyaramukiyemo. Buriya abantu b'imibare benshi ba kera bari abafilozofi, bafite imibare, bafite iyo baze ikomeye yo kubasha kugira erogare beaucoup plus d'air, ariko concentre mu kintu kimwe muri materi. Birakomeye wenda kugira ngo abyinjiyemo abibone, birasaba indanalize yihariye. Ariko njye navuga yuko buri gihe cyacyo kiba gifite ibyiza byacyo, n'ibyo umuntu yashingiraho kugira ngo bice agomba kuba cyo
ariko kiba gifite n'ingorane nk'uko buba zifite natwe twari tuzifite. Nk'ibihe wumva byaranze ubuzima bwawe mukura mubyiruka utazibagirwa n'ibihe? Birumvikana igihe nyacyo kiranga ubuzima bw'umupadiri ngiye mbona n'igihe ntahabwaga umupadiri kuko byari byujuje icyifuzo cyari cyaranguzemo igihe kirekire. Ibyo rero bigatuma mpora mbyibuka kandi mbigarukaho kugira ngo ndebe ko za nshingano z'ubwo buzima zabaye. Icyo ni ikintu kiba kimarika ubuzima bw'umuntu. Ikindi cya kabiri birumvikana ni igihe kibi, ni igihe cya Jenoside. Kiriya ni igihe kibi cyane. Iyo umuntu njyambiseka nibuka navuye ku biro 78 ngaruka kuri 49. Ubwo bene ibyo fizikoma ubona uko umuntu yabaye. Ariko umararo mahaba harimo ikintu gikomeye. Atari uko wenda njye nayibonaga indiho, ariko ibyo nabonaga nkabona no ku bandi numvaga bikomeye. Nk'icyo ni igihe gikomeye, ariko nshimira Imana. Wenda mbikubwiye byasaba byinshi kubisobanura, ariko biratangaje. Ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa gatanu 1994 nibwo numva mu myemerere yanjye, mu mibereho yanjye, mu myumvire yanjye, numvise icyo bishaka kuvuga umusaraba wa Kristo. Tese bishaka kuvuga iki? Uwo musaraba ni ikimenyetso cy'ububabare, ni ikimenyetso cy'icyaha, ariko cyane cyane ni ikimenyetso cy'urukundo. Nta kindi cyashobora kudukiza muri icyo gihe twari turimo uretse urukundo rwa Kristo. Niko nabyumvise n'ubu kandi niko mbibaho. Aho umuti w'ibyabaye nta wundi wundi n'urwo rukundo Yesu Kristo yatanze mu kwitangira abandi. Ndetse naho mbonera agaciro k'ubusaseredoti, niho mbona agaciro, kuko umusaseredoti iyo yemeye gukurikira Kristo akemera akiyemeza kuba uwe, agomba kwemera no kugenda akagera ku musaraba. Iyo ahatinye hari ikintu kibagira, ariko imbaraga za muntu ni nkeya. Iyo Yesu atagufasha akaboko nka byayo nakubwiraga, nk'uko yafashe Petero igihe yari hejuru y'amazi agiye kwibira ngo agufate, ntumwifashishe, uracika gukorama. Nabyo byabayeho kandi n'ubundi bizabaho. Byagenze bite kuri iyo tariki ku buryo uhita ubona za mbaraga? Ntabwo nta kundi kundi byageze, nta kintu cy'igitangaza cyabaye. Ariko nuko umuntu yicaga bata ibi byose birimo kuba, urumva aho twari tugeze hari habi cyane. Naho umuntu yabaga yishe ukavuga ati se ibintu nabyumva gute? Ese Yesu wari ari hehe? Waza kumushaka aho ari ugasanga ari ku musaraba n'abandi bose. Ugasanga ari ku musaraba n'abo bose baryamye mu mva, baryamye mu mihanda, baryamye mu tuyira, ugasanga bose ari kumwe nabo. Ariko noneho waza kureba ugasanga atari aho gusa, ari kumwe n'abandi bose barimo kugerageza guhosha ako kaga n'abari kumwe nabo. Kandi nawe nicyo yakoraga igihe yari ku musaraba. Hanyuma noneho wabona uko Imana yabyakiriye, yamwakiriye, ikamuzura, ikanamwerekana ku bamwemeraga, ukumva ko n'abandi batapfuye ubusa, bafite aho bari. Iki rero ni ikintu gikomeye, wenda kugisobanura ushobora no kumara ubuzima bwawe bwo utaragisobanura, ariko ngiye kucyumva nyita nk'ingabire. Iyo ugize Imana ukabona undi muntu ucyumvise, biba ari ibintu bikomeye. Ibyo rero ni ibihe bikomeye mu buzima bw'umuntu ku giti cye bwite no mu buzima bw'abantu muri rusange. Ariko noneho ikindi ni uko nyuma yaho rero noneho mu bwitange, wa murimo wo kwigisha, wa murimo wo kurera twatangiye tuvuga, nibwo noneho naje kubona ko ugomba kubaho kandi ugahabwa imbaraga, haba muri kiliziya, haba muri leta, haba mu miryango. Ubwo burere noneho bukaza kuba, kuko burya hari ikintu cyitwa kubyara akabaho no kurera. Kubyara biroroha, imvune yabyo ntigiba ndende, ariko kurera ntibirangira. Nta mubyeyi ubyara ngo avuge ko yarangije kurera. Nawe bera ikibazo gikomeye
iyo umubyeyi abyara ntareje kangusetse mu buzima bwanjye bwa gisaserdote. Kimwe mu bintu nabonye nakwita icyaha gikomeye ni ukubyara umwana ntumurere. Gusambana ni icyaha, umuntu aragikora akacyicuza kigakira, ariko kubyara ntabwo ari icyaha. Kibacyo iyo utareze uwo wabyaye, umubyeyi rero utarera uwo yabyaye nta n'ubwo wavuga ngo ugiye guhabwa, urahabwa penitensiya se Jesu uyihawe, warangiza ugacya kurira wa mwana. Ibyo rero mu buzima bwanjye nk'umwepiskopi nk'umupadiri byaramfashije kumva noneho akamaro k'ukudashaka kwanjye, k'ukudashaka kwanjye noneho kukagena n'imibereho yanjye, ko ntashobora gukinisha igikorwa cya bya rwana ntazashobora kurera, kuko mbona biba ari ibintu bikomeye kandi nkabyumva gutyo. Ibyo rero byatumye nitangirira umurimo w'uburezi, kuwukora, kuwumvikanisha. Noneho nagira amahirwe nk'ubu ngubu nk'umwepiskopi nkaba mfite abantu benshi tukorana kandi tugerageza kuwumva kimwe. Aho rero niho mbonera imbaraga z'uburezi n'agaciro bifite mu mibereho no mu mibanire y'abantu. Imbaraga n'agaciro bifite mu mibanire y'abantu. Kuri ubu muri rusange wirebye uburezi n'uburere mu Rwanda bihagaze bite? Uburezi n'uburere mu Rwanda wenda nimbikubwira uranseka, ariko buri icyo buri cyo buri cyo buri cyo, ariko bugomba kuba icyo dushaka kandi twatekerejeho, kandi ntabwo ari umuntu muzabitekereza, ntabwo ari umuntu muzabikora. Uburere mu Rwanda njyewe mbona buhangayikishije abantu bose, buhangayikishije abayobozi, buhangayikishije abarezi, buhangayikishije ababyeyi, buhangayikishije kiliziya. Ibyo ubwabyo kuba bimeze gutyo njye mbona ari ikintu cyiza. Noneho rero gushaka uko twabikora, gushaka uko twabikora nacyo kitakunze kuboneka cyane. Nta na rimwe ndabona abantu bicara hamwe muri izo nzego kuko nzi kubwiye uko ari enye, bicara hamwe ngo bige uko bakora uburezi. Buri wese atekereza ku ruhande rwe. Mu rwego rwa leta baba batekereza gahunda na porogaramu y'uburezi, muri kiliziya tuba dutekereza gahunda na porogaramu y'uburezi, mu mubyeyi buri wese muri mubyeyi wese we mu rugo abatekereza uko azarera umwana we. Ariko mbona habura ikintu kitujyana kikadushyira hagati kikadufasha kuba twarebera hamwe ubwo burezi. Niyo mpamvu kugira ngo uburezi bugende neza ntabwo uzavuga uburezi ku rwego rw'igihugu, kuko politiki y'uburezi mu Rwanda uko yubatse ubungubu uko iteye yubatse neza, ariko kubishyira mu bikorwa kuri za nzego nyinshi na ku bwiza zitandukanye haracyari urugendo rurerure rugomba gukorwa, haracyari intambwe igomba gukorwa. Ubundi nk'ishuri tubuke kandi politiki y'uburezi iriho irabitwemerera ndetse inabidufashamo, ahagombye kuba izo nzego zikagaragara, abarimu, ababyeyi, kiliziya niba ishuri ishingiye ku itorero cyangwa se nabyo rigomba kubamo ku buryo bushoboka bwose, kuko abana bacu n'abana bafite ababyeyi bemera uko byagenda kose. Hanyuma noneho no ku rwego rwa politiki y'uburezi ntibibe kuba ari ibintu utanga muri rusange ngo utange amabwiriza, ahubwo bikamanuka bikagera kuri buri kigo antaketeri. Aho rero niho numva ko aho bakora ibyo ngibyo niho ubona uburezi bugira isura bukagira n'ireme. Ishuri ababyeyi biyumvamo n'abarezi babajyana burya rigiraho rishingira kandi bitwara bigerageje kandi tubona imbuto zabyo byera yacu. Gira ubutumwa ugenera urubyiruko dusoza. Urubyiruko rero umuntu yarubwira byinshi, ariko icy'ingenzi mbona ku rubyiruko ni ukumenya gushishoza ugahitamo igitunganye kandi ukakihambiraho n'imbaraga zawe zose, kutirukira ibyo bikoroheye bitakubaka, ukirukira wenda ibigusaba kwifata, kwitanga ndetse bikakuvuna ariko bikakubaka. Nicyo rwifuriza wenda ntibisobanutse neza ku buryo yabyumva, ariko iteka memu no mu burezi nk'uko twagiye tuvuga
hari igihe ubona umwana ukabona uko yitanga, ukabona uko yifata, ukabona uko yitwara, ukamubonamo umugabo cyangwa umugore. Ni ukuvuga rero ntabwo ari umuntu ushaka de facilite ibimworoheye mu buzima, ahubwo n'ushaka ibimufitiye akamaro mu buzima. Uko guhitamo rero kwa buri gihe ntabwo kweshwa iyo nyirabwite abaye maso. Murakoze cyane. Urakoze nawe. Arakoze cyane umutumirwa wacu kuri uyu mwanya yaduhaye. Nk'uko mwabyumvise twe turi kumwe na Musenyeri Smaragde Mbonyintege, akaba ari umushumba wa diyoseze ya Kabgayi. Ndamushimiye cyane rero, njye na Epandungutse.